Muraho nshuti bavandimwe mushobora kuba mudutegera kuri uyu murongo wacu twise Bibiliya TV. Uyu munsi ni ku cumweru gitondo hano mu mujyi wa Grand Rapide, tukaba tugize amahirwe n'umugisha munini wo guteranira hano imbere y'amaso y'Imana hano ku rusengero. Gusa turacyafite cya kibazo nk'uko mubizi, ntituremererwa gusubira gusengera hamwe twese. Niyo mpamvu rero tuba twaje hano kugira ngo tubagezeho inyigisho mushobore kuzikurikira muri mungo iwanyu, kandi zibafashe, zubaka imitima yanyu, zubaka imiryango yanyu. Ikindi nanone kandi tuba dusaba ko mugira umwanya w'Imana mu rugo rwanyu. Niyo mutaje mu nsengero gusenga, ariko tuba dusaba ngo mufate umwanya mu rugo, mwumve inyigisho z'ijambo ry'Imana, tuzikora ku bwanyu. Turazikora kugira ngo mubone amahirwe n'umugisha wo kumva ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu tuba twaje hano gutegura inyigisho nk'izi kugira ngo mubashe gutegera ijambo ry'Imana, niyo mwaba muri mungo, niyo mutaba mufite amahirwe cyangwa se umugisha wo kuza mu rusengero. Ndagira ngo mbere yuko twigisha tubanze dusenge Imana, nitumara gusenga noneho nkomeze inyigisho zacu kuri uyu murongo wacu twise Bibiliya TV 10. Nanone tuze kubasaba barya bose bashobora kutwumva gusharinga, gukora subscribe no na like niba mubishoboye. Imana ibampere umugisha. Reka dusenge. Turaguhimbaje Mana yacu muri iki gitondo ciza uduhaye cyo ku cumweru, aho tubonye umugisha n'amahirwe yo kuba hano imbere y'amaso yawe kugira ngo izi nyigisho tubashe kuzigeza kuri benshi bashobora kuba bari mu ngo zabo batagize amahirwe yo kuza hano mu nsengero. Baheze umugisha bumva ijambo ryawe. Nanjye ubwiye kuvuga ijambo ryawe, mpeze umugisha umwuka n'imbaraga zawe bivuye mu ijuru bimbashishe kugira icyo nsangira na bene data badutegera. Ubaheze ibihe byiza byo kumva ijambo ryawe kandi ryubake imitima n'ubwenge. Biheshe izina ryawe icubahiro. Mu izina rya Kristo Yesu dusenze. Amen. Amen. Ndagira ngo wenda nsome Bibiliya hano urwandiko Pahoro yandikiye ab'Ikorinto ba mbere igice cya 13. Iri jambo igice cya 13 iri jambo rivuga ku bintu by'urukundo rw'Imana, uburyo urukundo rw'Imana rutandukanye n'urwacu. Ndasoma, nimara gusoma inze kubwiriza kuri kicigisho, nico numva uyu munsi twasangira namwe tukaganira ijambo ry'Imana ku rukundo. Bibiliya izitubwira ngo Imana ubwayo ni urukundo mu rwandiko rwa Yohana. Noneho rero bigasaba ko iyi Imana ari urukundo, natwe tugomba kuba dufite urwo rukundo rw'Imana. Hari urukundo rw'Imana, hakaba natwe urwo rukundo rwayo nirwo yadukunze. Rero urumva urukundo rwayo ni urwacu turarusangiye, kuko urwo rukundo rwayo nirwo natwe yadukunze, ni narwo natwe tugomba kuba dufite. Reka dusome ijambo ry'Imana igice cya 13 ab'Ikorinto ba mbere umurongo wa mbere. Ndasoma ho gatonya. Bibiliya yavuze ngo nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo, mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icuma kirenga. Bibiliya iravuze ngo umurongo wa kabiri, kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose. Iki kintu abantu benshi bari mu kugikora mu nsengero badacitwaza, urasanga insengero nyinshi imisingi yazo, insengero zimwe nyinshi imisingi yazo ni ukubwira abantu ibihishwe, ni ukubwira abantu ko beretswe ibyo bakora, ni ukubwira abantu ko beretswe ibigiye kubabaho, ni ukubwira abantu ko bahishuriwe ubuzima bw'uko bumeze n'uko buzamera. Kandi izo nyigisho ni nyinshi, zirahari mu nsengero nyinshi, abantu barazikunze, barazitabiriye insengero, bagahanura, bagakunda ngo babahanurire, bagatonda imirongo ugasanga bagiye kureba abapasitori ngo nawe namuhanurira musengere ngo amubwire ibihishwe ku buzima bwiwe, amubwire ibibazo cyangwa ibyo azagira imbere n'inzitizi n'ibibazo n'ingorane afite imbere mu buzima bwiwe, noneho kandi ngo amusengere ngo aze kubyeyura ngo abikureho. Ibyo ni ibintu inyigisho abantu benshi baharaye
baridukira bakariduka bose ugasanga barirukanka izo nyigisho barazikeneye ariko umva ico Pahora haya vuga hano yavuze ngo nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibihishwe byose nubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose apana kugabanyije kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singire urukundo ntaco ndico hari gihe nizi impano abantu bazufite nyinshi kwizera kose aragufite impano yo kubwira imisozi ngo nikurwe hano ikveho ikahava impano zo kumenya ibihishwe barabifite ariko hari gihe zitaba zifite urukundo kuko akenshi abantu benshi bagufite impano nk'izi bamera nk'abazikoresha mu bucuruzi mumbabarire kuvuga gutyo ariko bamera nk'abazikoresha mu bucuruzi noneho nimba guhanuriye usanga abantu batonze imirongo batanga amafaranga baje kubona umukozi w'Imana abahanurira ababwira ibigezweho batanga amafaranga ariko urumva arayikora afite kwizera kose afite gukora ibintu nk'ibi ariko wenda ntabikorera mu rukundo yaba bikora kugira ngo abone indamu abone indonke abone ibyo ifaranga abone icubahiro abone izina rihagurutse riri hejuru inyungu yabyo ituma akora ibyo iyo mpano uburyo ayikoresha ugasanga ntayikoresheje mu rukundo ahubwo arayikoresha mu ndamu no mu nyungu ariko umva ico bibiliya ivuga ngo udafite mu rukundo niyo wagira ibyo byose bibiliya ikavuga ngo mba ntaco mba ndico ntaco mba ndico niyo wababwira imisozi niyo wabuhanurira abantu niyo wababwira ibihishwe niyo wababwira ibizababaho niyo wababwira ibyababayeho nta rukundo bibiliya iravuze ngo ntaco mba ndico umurongo wa gatatu kandi nubwo natanga ibyanje byose ngo ngaburira abakene ibi birakorwa cyane cyane nko muri ibi bihugu duteye dutuyemo bya Amerika hari igihe usanga abantu barakusanya impano bakohereza bagafasha abakene bagafasha imfubyi ni byiza ntabwo ari bibi ariko bakabikora batabikoreshejwe n'urukundo bakabikora wenda bafite izindi nyungu hari n'igihe nawe wo bikora ufite iyindi nyungu si bibi ariko bibiliya ikavuga ngo nta rukundo bibiliya iravuze ngo ngafasha abakene ndetse nkitanga ubwanje ngo ntwikwe ariko singire urukundo ntaco byamarira umurongo wa kane urukundo rurihangana rukagira neza urukundo ntirugira ishyari urukundo ntirwirarira ntirwihimbaza iki kintu uyu murongo wa kane uzunezeze iyo ngezeho bibiliya iravuze ngo urukundo rurihangana kubera iki urukundo rwihangana igituma urukundo rwihangana nuko ikibi rutakibona kandi hihangana ikintu kibi umuntu ukunze niyo yakora amafuti uwo mwihanganira niyo yakora ibibi wamwihanganira kubera rwa rukundo urukundo ni ngaho rutwikira ibibi umuntu yakoze tubibone nico gituma haba n'abantu bene aba bashakana bashaka kubaka ingo uza wumva bavuga ngo urukundo ni impumyi bakakubwira baturiya muhungu nta kigenda ni mubi dore uko ateye angana gutya ameze gutya resha gutya afite ibi tubibone bakubwira bati uyu mukobwa ameze gutya reka da ntubibone zanenge bakwereka ziwe wowe ukabona ntaca abaye ukabona ndetse aho baye bavuga ko ari mubi ugasanga wewe niho umukundira kubera ko urukundo ni nkaho rutaba ruhaye rubona ibyo noneho ikintu iyo ufite urukundo rw'Imana ikintu kibi tubasha kukibona bibiliya ikavuga ngo ntirukora ibiteye isoni ntirushaka ibyarwo reka nkubwire umuntu udafite urukundo ashaka ibyo yishira imbere akumva ikico bice akumva ikico bice akumva kiriya cyo bice agafata kiriya akumva cya bice ariko umuntu ufite urukundo yumva ikica bica mugenzi we
akavuga bati iki cyakwira kanaka iki cyamerera runaka neza akumva siwe wirozaho ahubwo araroza kubandi kuko urukundo ntirwirebaho rwonyine ntiwirebaho wenyine urufite ahubwo rukwereka rugutungira gatoki kubandi nico gituma bibiri ivuze ngo urukundo ntirukora ibyarwo aho ntiruhutiraho iki kintu ntiruhutiraho reka nkubwire hari abantu barejisa vuba bakora ibintu vuba badatekereje agafa gukora hubutse urukundo ntiruza ruhubuka imana shimwe urukundo ntiruhubuka hari ibintu byinshi ukora wakoranye umujinya n'urwango ugahubuka ugakora ibintu bibi ariko bibiliya yavuze ngo urukundo ntiruhubuka kubera ikintu udahubuka rukora ikintu rukunze kandi ikintu ukunze ugikora neza utekereje utuje bibiliya yavuze ngo urukundo ntirwihutiraho ntirutekereza ikibi ku bantu mana yanje urukundo ntirutekereza ikibi ku muntu ariko urukundo rubuza umuntu gutekereza rurakomeye n'impano iva ku mana n'imana irutanga niyo rutekereje ngo ntiruza rutekereza ikibi ku muntu ariko twebwe abantu ubona umuntu ukavuga ati kanaka ugatekereza ibibi kuri we ukumva wo mutekereza nabi wo wamuvuga nabi wamubwira abantu nabi ukavuga ati agira umutima mubi azavuga nabi akora ibintu bibi ugatekereza nabi kubera iki utekereza nabi reka nkubwire haba nabigize utekereza ugatekereza nabi ijoro ugatekereza nabi ku manywa ugatekereza nabi ugahora utekereza ibibi ku bandi bantu ni ukubura urukundo rw'Imana urukundo bibiliya iravuga ngo ntiruza rutekereza ibibi ku bandi bantu ntiruza rukeka ko kanaka ari mubi nta kibi rukekera ku wundi rukekera undi muntu urukundo rw'Imana ni rwiza kuko ntirukeka ikibi ku muntu ahubwo rurakwizera ruragukunda ariko urukundo ntirufite umwanya wo gutekereza ikibi ku muntu iyo ruba nk'umuntu rwari kukubwira ati ariko iyo icyo gihe cyo gutekereza ibibi ku muntu iyo umutekerejeho ibyiza ko bimurimwo ko kanaka ari mwiza umutima agira mwiza atekereza ibyiza akora ibyiza avuga ibyiza uri kuratekereza ibibi kuri we kubera iki ariko bibiliya iravuze ngo urukundo ntirutekereza ikibi ku bantu umuntu ufite urukundo rw'Imana ntaza areba abantu ngo yumve ari babi kuko ni ishusho y'Imana areba umuntu akavuga ati uyu muntu ni mwiza akareba umuntu akavuga ati uyu mudamu ni mwiza uyu mwana ni mwiza uyu mugabo Imana yampaye ni mwiza uyu mudamu Imana yampaye uyu muryango Imana yampaye ni umuryango mwiza kuko tubatekereza ku kibi kubera ko tubatekereza ku kibi kuko urukundo rw'Imana rukurimo kandi urukundo rw'Imana ni nka sense positive ni ukuvuga ngo icerekezo carwo ni muri positive rwerekeza ahantu heza ntiruza rutekereza ikibi ku bantu igituma ugihora utekereza abantu ukabakenga ukumva ari babo ukumva ni bo bakubujije amahoro ukumva baraguhagurukiye ni ukubura urukundo rw'Imana ariko bibiliya iravuze ngo urukundo rw'Imana ntirutekereza ikibi ku bantu sinico cyonyine umurongo wa gatandatu ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi ahubwo kwishimira ukuri haba n'umuntu wakiraniwe wakoze amakosa wakoze ibintu bibi ntiruza rubizishimira ndabizi dufite abantu mu nsengero dufite abantu bakijijwe niko tuvuga ariko iyo abandi bagize ibyago arishima akakubita agatoki batahwe reka nawe abone ukuntu yirataga n'ibintu yakoraga n'ibyo yikora ariko bibiliya yavuze ngo urukundo ntiruza rwishimira gukiranirwa kw'abandi iyo umuntu yakiraniwe cyangwa yakoze kidakwiriye cyangwa ibyago byamubayeho urukundo rw'Imana rukurimo rurababara hahandi Pawulo avuga ngo tubababarane n'abababaye twishimane n'abishimye urukundo rw'Imana iyo rufite muri wewe
Bibiliya iravuga ngo ntiruzarwishimira gukiranirwa kw'abandi. Dufite abantu benshi abakristo, abayobozi, abantu bakumva bakishimira ibyago cyangwa gukiranirwa kuwundi. Ariko Bibiliya iravuga ngo ahubwo ruzarwishimira ukuri. Rwabona mugenzi wiwe yakoze ikintu ciza kiri mukuri rukishima, uwa muntu akishima. Uru rukundo ko ndarureba nkabona n'umuntu rumeze nk'umuntu rurishima, rurababara, ruranezerwa n'umuntu. N'umuntu. Umurongo wa gatandatu. Rubabarira byose, rwizera byose, rwihanganira byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Uyu murongo wonyine urimo za byose, imwe, zibiri, zitatu, zine. Byose zine. Muri uyu murongo wa karindwi. Rubabarira byose. Ntiruza rubabarira bimwe ngo rusige ibindi. Si bya bindi wabwira umuntu uti mbabarira, ukavuga bati kico sinzakubabarira nushaka ugende nimba. Sinawe utanga imbabazi, ariko umva urukundo rw'Imana rubabarira byose. Nta kosa rutobababarira. Ikinagira ngo nkibwire n'abantu bubatse ingo, n'abantu baturanye mu nsengero, n'abantu baturanye bakorana, babandi mukora ibintu mukababazanya cyangwa se ukumva mugenzi wawe yaguhemukiye ukumva utamubabarira. Ariko Bibiliya iravuga ngo rubabarira byose. Uri umugabo wobabarira umugore wawe byose. Uri umugore wobabarira umugabo wawe byose yaguhemukiye. Uri umwana wobabarira umubyeyi byose byo yaguhemukiye. Uri umubyeyi wobabarira umwana byose yaguhemukiye. Rwizera byose, wo kwizera abantu azakureba ngo nakago siza mushira makenga ngo njewe ngo sinza mwizera ngo ntabwo ari umwizerwa. Kurya kutizera abantu ni ukubura urukundo. Ariko Bibiliya iravuga ngo rwizera byose, rwihanganira byose. Inzara bo yihanganira, ubukene bo bwihanganira, ibibazo bo byihanganira, guseba bo byihanganira, gutukwa bo byihanganira, kuvugwa bo byihanganira, rwihanganira byose. Ntirugira ibyo ruvangura ngo bimwe rwihangane urundi bireke. Noneho Bibiliya ikavuga ngo rwiringira byose, rwihanganira byose. Ntirusigaza, nta kantu rusigaza. Ibintu ni byose hano kuri uyu murongo wa karindwi. Bibiliya iravuga ngo rwihanganira byose, iyi ni byose imwe, rwizera byose, rwose byose ya kabiri, rwiringira byose ya gatatu, rwihanganira byose. Ntirusigaza, ntirugira kantu, ntirugira imbereka, ntirugira kandi kantu ruhisha mu mugongo. Ntacyo rukinga umuntu, ntacyo rwima. Ni byose, rurabyihanganira byose. Nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo rwizera byose, rukihanganira byose, rukiringira byose. N'urukundo rw'Imana rurukomeye. Umurongo wa munani. Urukundo ntabwo ruzashira. Nicyo gituma navuze ngo ni nk'umuntu. Urukundo rw'Imana ntabwo ruzashira. Urwawe rwashira. Abana b'abantu, reka nkubwire, urukundo rw'abantu ruzarushira. Ugakunda umuntu kwezi kumwe, abiri, atatu, umwaka muri inshuti, umwaka wa gatatu mugashwana, muri rukaka induru zikavuga, mugasebanya mu muhana, mugasebanya mu nsengero, mugasebanya he. Ikindi kandi kibabaza nuko abantu benshi bafite ibi bintu bibera mu nsengero, bakijijwe baja mu sinzi amenyera ijuru uko rizaba rimeze, nimba rizaba rifitemo abantu bafite urwango n'abandi bafite urukundo. Ariko Bibiliya idusaba kugira urukundo. Bibiliya yavuze ngo rubabarira byose, rukizera byose, rukiringira byose, rukihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira. Urwanje rwoshira no gukunda bwaca wankorera ikintu kibi nkaguhararuka, nkakuzinukwa, nkabwira n'abandi ngo naramuzinutswe, babandi bazi kuvuga imvugo zimwe zikomeye, akazabwira ngo inzoka yanje niyiwe ngo ntizigihura, ngo amaraso yanje nayiwe ngo ntazahura. Ariko kera yarahuraga mugikundana. Inzoka yawe yaramukundaga kera mugikundana. Ariko kubera wamwanze, urukundo rwawe rwashize.
Ariko ibyanditswe biravuga ku rukundo rutazarushira. Urukundo rw'Imana ntiruzarushira. Nico gituma tuzadusaba ngo abantu batungure urukundo rw'Imana rudashira. Bibiliya ikavuga ngo guhanura kuzarangizwa. No kuvuga ku ndimi kuzarangira. Kugira iherezo ubwenge nabwo buzakurwaho. Reka nkubwire urukundo rusigare. Uzi impamvu urukundo rw'Imana ruzasigara. Nuko Bibiliya izivuga ngo Imana ni urukundo. Wakwita ukomeye uyu munsi ukaba uri kurahanurira abantu, abantu bakakuyoboka, abandi bakazana amafaranga, abandi ukabasengera, abandi ngo ukababohora, ukagira gute? Ariko Bibiliya iravuga ngo bizashira. Kandi nabyo ubikoze utabikoranye urukundo, ntacyo urico ni ku byanditswe bihari bitubwira. Reka nsome ijambo rimwe ritoya. Mu butumwa bwiza bwa Matayo. Matayo igice cya gatanu ni naho nza kurangiriza. Igice cya gatanu, ubutumwa bwiza bwa Matayo igice cya gatanu. Matayo igice cya gatanu niho nza gusoma. Ariho turangiriza inyigisho zacu. Matayo igice cya gatanu ndasoma umurongo wa 39. Matayo igice cya gatanu umurongo wa 39. Matayo igice cya gatanu umurongo wa 39. Bibiliya iravuze ngo ariko njeweho ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirira nabi. Ugukubise urushyi mu musaya w'iburyo umuhindurire n'uw'ibumoso. Uyu ni Yesu. Yesu hano yaje mu isi asanga isi iracyafite amategeko ya Mose. Aho amategeko abwira abantu ngo iryinyo rihorerwe irindi ryinyo. Ijisho rihorerwe irindi jisho, uruguma ruhorerwe urundi ruguma. Uwakugiriye nabi ngo umugirire nabi. Noneho uwakugiriye neza nawe ngo umugirire neza. Niko byari byanditse na amategeko bari bahawe ico gihe nuko cari kimeze. Ariko Yesu ngwaze. Yesu ngwaze arabihindura. Aravuga bati niko byari byanditswe mu mategeko ya Mose. Haruguru usomye imirongo yo haruguru urayibibonamo. Mu mategeko ya Mose niko byari bimeze. Iryinyo nyine ryagombaga guhorerwa irindi. Ariko Yesu ngwaze avuga ijambo rishya rikomeye. Hano ku murongo wa 38 Bibiliya iravuze ngo mwumvise ko byavuzwe ngo ijisho rihorerwe irindi, iryinyo rihorerwe irindi. Ariko njeweho, uwo ni Yesu, ndababwira kutabuza umuntu mubi kukugirira nabi. Nugukubise urushyi mu musaya w'iburyo umuhindurire uwo iri. Niki cyo tumubasha gukora ibi? Niki cyo tumu muntu wakugiriye nabi utomwitura indi nabi? Nurukundo rw'Imana. Nurukundo rw'Imana. Yagukubita umusaya w'ibumoso w'iburyo ngo ukamuhindurira n'uw'ibumoso. Niki Yesu ashaka kuvuga hano? Arashaka kuvuga ko urukundo ruba rufite amahoro, nta ntambara iri mu mutima wawe. Dufite abantu bafite intambara mu mutima. Niyo atarwa ahagurutse ngo atore umupanga cyangwa inkoni akubita abantu cyangwa umupanga atemane, ariko afite intambara mu mutima we uri mu rwango, iyo kwica mu mutima aba yamwisha, mu mutima akamukubita akabangura akavuga bati nuko nyakijijwe. Ariko mu mutima iyi ntambara irimo. Ariko umva ico Yesu aha yavuga hano. Uru ni urukundo ruja mu mutima w'umuntu rukicaramwo ya ntambara yari iri mu mutima wawe igashirira. Umuntu yagukubita ibumoso urushi mu musaya w'iburyo ukamuhindurira n'uw'ibumoso. Kubera iki? Ituze riri mu mutima wawe, amahoro ari mu mutima wawe, urukundo ruri mu mutima wawe. Kubera iki? Bibiliya yavuze ngo rwihanganira byose.
rwihanganira byose. Reka tumanuke hasi ku murongo wa 4. Ndiko ndavuga Matayo igice cya 5 murongo wa 40. Umuntu nashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe, umuheze n'umwitero. Muyandi magambo, wigira amahane ibikubayeho byihanganire, kuko urukundo rw'Imana rurihangana. Ugutegetse kujana nawe mu gikingi kimwe, umujane no mukindi cya kabiri. Ukwanga umurongo wa 42, ukwanga umuhe kandi ushaka kugutira ntumwerekeze umugongo. Ukwanga umuhe mwabantu mwe, ahangaha niho twerekanira ubukirisitu nyabwo. Ahangaha niho cyo gipimo cy'umukirisitu, gufata ibintu byawe wakoreye waruhiya wabiri yakuya ukabifata ukabiha umuntu kwanga kandi ukabimuha ubizi neza ko akwanga, ubizi ariko ukabifata ukamuha. Iyi nyigisho ya Yesu irakomeye. Iyi nyigisho twebwe twogirira neza batugiriye neza, ariko gufata umuntu kwanga ukamuha ni ikintu gikomeye. Murakoze nshuti bavandimwe, ndagira ngo wenda turangirize icyigisho cyacu hano kuri iyi nyigisho, ariko mbasabe ko urukundo rw'Imana ruganza imitima yacu, rudufashe kwihangana no kubana neza n'abandi bantu, nabo duturanye, nabo twashakanye, nabo twabyaye, n'ababyeyi bacu. Urukundo rw'Imana ruganza imitima yacu. Mu izina rya Yesu Kristo dusenze. Reka dusenge. Turagushimiye Mana yacu, ugira neza, uduhaye uno mwanya wo kuvuga ijambo ryawe. Uheze aba bose bari hano umugisha, n'abandi bazatwumva ubaheze umugisha, n'abazasangiza abandi z'inyigisho ubaheze umugisha. Ibi byose dukora hano ntibibe kubwa izina ryacu, ntibibe kubwa icyubahiro cyacu, ahubwo izina ryawe ryo rishwa hejuru kandi bihesha izina ryawe icyubahiro. Mu izina rya Kristo Yesu dusenze. Amen. Imana ibaheze umugisha.